Mbona nange ntago ntabwo habareba. Kuko icumi sabira ryo hako. Sheri wanjye ubutsiganya funze mu Nyamerika. Mu madorari n'amanyamerika byose birabivanga. Wowe kambaye. Maso ubwo ubwo wikuyiri yango je gufata abana. Uwo nsande muri bo. Iyi nyine ngusumbwa muzimu tazaza. Ubwo so mwana mwamu. Ubwo wowe se muri abana ahubwo ko wagiye. Nyine ni kigaragaza ko atari n'umugabo wanjye. Mwana ntaya kwa mukobwa. Urasetsa. Mwana ipe. Ngo nagize se. Sikutebye. Ngo nagize. Mwana ipe. Inde. Mugabo. Eh koko nyine urari umugabo. Ese ubwo koko. Ese wabonye ka nkubaza. Ndumva atari rwambere we duhuye. Ubaye uri umukobwa wifu. Niba akazi kawe kararangiye. Mhm. Washora rugasubira yo baro. Vira mu rugo simvira mu gihugu. Ikize mu kubyamera kuruvamo. Of course. Uko kugira ngo ujye uhora uzuzanya urusaku wagenda burundu. Ninyoza nyusaku cyangwa nuyo. Ko ndumva mwirwa nyo. Abana dushatse mu rugo twahumuka tuka. Yego ahubwo mushaka. Abana bari kumugabo wa huko. Musaza wawe se nge ndiribu. Ndiribu kabagore murashuka. Nyangaje ko naje kwa ko ugira amahoro. Fata mwene wanyu mujyana. Cha nawe ni mwene wanyu kuko ibyo byose magashanga hahibwe sinamuhamagaye musanzwe mukomerekana. Ahubwo mufate mugendana. Ubushize yaraje? Eh yaranaje. Arakubura. Niko waraje? Naza tsika nasi nazaje mu muryango wacu azasaba. Ahubwo ajya gusubira ho yaraje. Akutaziko rusiwa. Nasubira ho yaraje. Umuryango urakaba nkamwe. Ojya gusubiremo. Nacyaraza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzina innocent nukurinda bashime mwahisemo neza nukuri murabiranye Manzina innocent songa mbere turabashyigikiye. Yes, kanezere ko ukomeje kumererwa neza cyane udukijyana umunsi ku munsi. Wowe wakoze subscribe ndagushimiye cyane. Nawe utarayikora ndibaza ko uyu ari wo mwanya kugira ngo tujye tubasha kubana n'abantu byacu byari buri munsi. Ni gitete pas nka cyatanze kutanga kanza amabere. Jambo ryaboze mufuta y'abademo cyangwa se gahankaraniye. Abagugunye kora subscribe kuri Manzana Sant TV ese no kuri cyomoro 1500 ibindi byose tuzatubikurikirana gatanu kandi nyamuneka nimero yanjye ni 079 5983 71 iyo nimero niyo nkoresha indi nimero muzabaririza cyangwa se ugasanga urihamagaye uzaje making ashobora ko ari ngiye uvuganye nawe gihamagara ku video call tuvugane ntago nshaka yuko abantu bagenda bitiranya ibintu cyangwa bitiranya abantu kuko hari benshi cyane nzi bagenda bitira abantu batari bo badabashe no gukora ibyo babasha gukora ugasanga ibintu ntabwo bigeze neza wowe ugiye cyangwa kandi ntabwo ntanahuri n'ibyo bintu ibintu nzabigaruka mu minsi iri imbere kuko n'ibihamya byinshi nzabishaka kugira ngo ibintu bigende neza cyane kugira ngo babandi bitiranya bataza kwitiranya video call tujye tuvugana turibona ngiye ariko mbisabiye abandi sinzi ibyaba ariko ndabisabiye nimba ari ngiye ushaka koko mpamagara video call tuvuganire neza ko ari ngiye turi kuvugana kuko abantu bagira amajwi ahuye ariko sura ntago zisa iki twambaye mask yanjye so dukomeze icyashye tuzine kano kanya amakuru mfite nuko wa mushiki wa Fabizo cyangwa se sinzi Fabrice yagiye kwa Mimi aho yagiye mu rugo rwaho sinzema yagiye kuganira na Mimi niba ari ibiganiro by'amahoro zimbizi ariko biri kose turaza kugerageza turebe uko byifashe tugiye kugenda tubikurikirane neza turebe ese yajyanywe n'iki ese bari gutongana ese ariko iyo nzi cyo kwa Mimi nta mahoro ajya abayo aba ari ibibazo aba ari inkoni nyinshi cyane aba ari amahane menshi cyane ariko biri kose twebwe turi kugenda neza twita tukareba ko ariyo twaye dushobora gukemura cyangwa se kagiye cyo tubasha kuba twagabanya kugira ngo umuryango ubashe kugumeza wa kwaguka cyangwa se watera imbere kuko mu mahane yo yaje mu mahane nta kizima kindi cyo agiye tugiye kugenda twinjire yo turebe
ese gifashe bitema yajyanwe n'iki kano kanya n'iki muzindu ubushize yagiye yo asanga sorezore yagiye yo asanga wa mukobwa cyangwa wa mukazana wabo naho ari ese meze bite ese ubundi kuki yafashe umwanzo kubana na mimi ibyo ni bigubiza twa kubyibaza nawe nkanje wabyibaza tujye kugenda tugiye yo twobyifashe sabe uko byifashe nago twa tugomba kwicara ngo tubirebere katuse nkaho dushaka uko twakwinjiramo imbere ko ni kugipangu twamunye ni bafunguye abadafunguye dufata risika tukinjira tukurira igipangu twirira igipangu tugafungura tukabasha kuba twageramo imbere tujye kugenda tugere yo kubyifashe abo bantu mbaza simba afite ubaze sintera ninda kandi wabashyize he urababaza ndi nagufite musaza wawe nyine baragutere ndaho gukabyara umva twumvikane twubahana twe turabashaka gutaha aba hari kundi ukumbaza iki wabashyize nyine ukumbaza iki abana bari he abahe bari he abana baraho bari nago bagira sese abantu bagira sese nawe kandi sivuga kutaba isara hari ibya se simbizi ariko abana aho bari ndahaza kandi bameze neza nago nababa twe turabashaka ko tuwe wari nyina w'abana wari nyina w'abana abana bari kwa nyirakuru bari henye bari kwa nyirakuru wande wanje none bari kwa mama umbyara ufite iki kibazo ntabareshe ntabareshe urabesha kuko twanagiye turana wowe uvuga ko mbesha ubushingira kuki akasaba mungani eh wavuga ko mbesha wa muntu we ubafashe umwanzo wo kujya gucuruza ku muhanda kwicuruza mbesha ariko ma kwa mama ahubwo ngira gute ko naje nka ngo ngira ute se naje hano nka kuburundo nakicuza nakicuza it's up to me ahubwo se uzuguri kubwira ari mushiki ibyo se bani ibyo byarajya n'icyo byaje abana bani turi abana bangahe batatu nari umugabo nihabwe intebe yego ibyo ntago bizi kambayo yego nari umugabo ntago ihabwe intebe nje nawe rero kwa nkubwira icyo dupfana dupfana ko nyine nasize gushaka nawe imagine no gumuza yego tesha wa kandi musaza nashatse nawe usana musaza wawe nago umugabo umeze kuri iyo ndi naraje nsanga nawe ubwo harahubwo nawe waragiye eh wamugani ntago waba rero kwicuruza biraryoha ko cheri wanje ganya funza mu America wow eh garara mu madara ya mu America byose bifamba mu kambayo maso ubwo ubwo wikuyiri yango je kufata abantu wo nsande muri bo nese urabotsa kandi wicuruza ukajya kuvunjisha nese neza ko nicuruza nese wicuruza ugatujye no kubaha wewe urabizi neza ko nicuruza kandi wavuza ngaha kandi korora mu dolari wabivuga mu madara ya America kwicuruza Eh bashaka rero baba abana ntabaha ni impano yabaguhaye abana ntabaha eh okay koko nuri nyuma y'urugi wundi uvuye aho mvuye ntaga ari ngombwa ahubwo kuko na uri nyuma yarwo tegereza nyine ariho musanga eh nange ndindira nyine hagara nko magazi ibyo bazo bya wundi na telefone ugira no se urayigira aho ko ubaza telefone uhamagara musaza wawe ibyo bibazo byose arabigusubiza ijana ku ijana niko avuga ko atarakubona na yakuye iyi nyine ngo se umugabo muzima utaza kugore wawe ngo se mura murabana ahubwo ko wagiye nyine ni kigaragaza ko atari n'umugabo wanje muramunani ya kwa mukobwa urasetsa ngo nagize se sikutebye ngo nagize muramunani epe inde mugabo kuko nyine urari umugabo ese koko ese wabonye ka nkubaza ndumva atarwambira we duhuye ubaye uri umukobwa wifuza gushaka uramugabo wa mugabo yakwera umugabo Naga kubera umugabo ndakubaje nsubiza kandi kane yakubyaje abantu batatu musabanaje kubyaje umva kare yaje gushaka umukunzi hari kintu abantu mwitiranye ariko sazako rero hari kintu abantu mwitiranye kubyara ni kimwe no gushaka ni ikindi uri kubyumva neza sindi watuje nimirashi ndagunjwa ari aho mwamu Njye narumiwe ndindi urundi kumva mu rugo rwaje ni iyi Njye ndumva hano umbisha ruhuruje se wowe kuje nabi bite Weziba we aha ni wanje sinzi ya wari warabwera bwe cyaje neza kabisa umva ndabona ba nibuvuye kwa kabuga nibuvuye gikombe sinzi ahantu vuye barafunze ah turagukumbe turagukumbe ndakubwire kambabwire nje ntago kuri kumwe na bene w'umugabo wawe cyari kinaje sinkizi urusaku uri nazanye wanje uyu muntu n'akarutse gufata abana nanjye ntabatuzi uyu nsimuzi niba mwarabyaranye mwakabiganiriyeho neza n'ibyo ntago usobanura hana kuvuga iki Bongo bas. Ko ngo sanga baturanye bahagaze hano ku muhanda barahu. Bashungereye.
Yani washese ko nta muntu numwe nasize muri uru rugo. Eh, byahinze gute. Nande nago mbizi uko yaje ahubwo ahazatu. Ahubwo se wowe bagaye. Yewe mwaje gute. Yewe impamvu nahaje. Ubigaragara nasanzwe mpaza. Ahubwo wowe yahaje. Ahubwo musanzwe muri cyo. Ya naje hano nje kureba abana tsanga nawe uhari. Nyuma yo kugenda utambwije. Yego. Ese mugarukaho nyuma yo kugera buri wese ndamukubwira ko nakiraje mbabajwe n'urusaku nsanze n'ose hari n'umusanza bakuyeho cyangwa nyine idusha n'uje byavuyeho ariko banze umukaka cyane cyane ukugira uretse kugucumbikira wowe nta n'umuntu wowe wishyura aha warakoze kontrolo nanyo mpamvu nyine ngushimira ko wakoze kontrolo rero niba akazi kawe kararangiye washora rugasubira yo vira mu rugo simvira mu gihugu ikize mu kubyemera kuruvamo of course uko kugira ngo ujye uhora uzuzanye urusaku wagenda burundu ninyoza nyusaku cyangwa nuyo nsanze mwese musakuza mubaza ahubwo aragenzwa n'icyo abo bana urabafite ahubwo kuva ryari wabaye rufeli na kuva ryari wowe urarufeli na niba muri mwese nta n'umwe nasize ahangaha ntaba mpabasanze muri gusakuza mushwiragira abo bana nabawe uyu nawe niba ngo nimushiki w'umugabo ibyo ntabyo zo umugabo nta n'uwundi umugabo ntawe njye ntabwo ibyo ngira nta mugabo nsanze ariko musaza wawe baduha rujonde ariko n'abandi muri mwaka n'abandi Eh narabwarabe. Ase uzi neza karabe? Yes we, bari barabakera. Kandi kumwiruka n'abana bana. Dushatse mu rugo twahumuka tuka. Yego, ahubwo ni abana. Abana bana bana. Abana bari ku mugabo waho. Ukora baba kuyifata mu. Musaza wawe se nge ndiribu. Abazi abagore murashukana. Ese nge ndavuga ko abana taraba. Yarashatse kuko ndabona. Koko. Eh yameze neza ariko baramwogosha iki ugeze aho uvuga ko abana taraba bizi musaza wawe kandi wara nko mwandere nako njewe mu ndere mfite amaboko abiri bro ngo njye nibaza turabashaka umuntu muzima ashaka mu muryango atanazi nabavukamo ubwizi kuri nama iki nase kubamenya bari tegeko atagashaka mu muryango aye ngo yari yasamye kubamenya naga tegeko eh nabyo bagiye kubasa nase kubamenya bimari iki nyine bimari mwarabanye ase mwarabanye kuba twarabanye abana batatu nabo uzamubaze kuba twarabanye uretse abo bana tuvuge ikindi kintu cyitegeko na kindi kintu kiwe mu bigaragara nibaganiraho abana bari ngiyambwiye ko yabajyanye wabo kwase babarera kandi nabahasi ahubwo niba nabahari n'igeza aho nawe ntabiwa yabajyanye wabo ahubwo musaza narageze wabo nkababura ahubwo ufite ikibazo ahubwo duhabana ba ahubwo hotel inda mu bigaragara mu bigaragara abana bari cyangwa mbese mubira mu rugo bigire abana bari hazi tubwize ukuri bari tubwize ukuri wanyu na abana banje baratuje batekanye bari kwa nyirako naho yazabizamo gi ugasanga bigende mu bana nahari wa mugani batangira kujya bazana nahari ese kibazo nuko baje kibazo nuko bakwiye kibazo nuko mwaje ntahari akaribu na kuba baje udahari listen kuba baje udahari nago sone kuba kwibye nta kintu cyawe bazabiye urandi wiki ndambi wakavuye kwa muri kino gikorwa wari bagiwe wagiye wagarutse wagiye wagarutse nakubwiye ngo kumvira mu rugo simvira mu rugo aha na ni gute bimenya waratinze kubimenya ubanza mve nkubwire impamvu yatu ntabwo uri gusobanura ngo nari ndaha umusatsi bawuvanyaho sinamenya ngo byagenze gute uragenda ntuzi no kubwira abantu ngo byagenze gute warangiza ugafata igihe ugafata isafari ukaza njye ntabwo ndi umugabo wawe nari kubwira nde witiranye ibintu nyose kuta umugabo akikina kuki nari kumenyesha aho ndi gakora umugabo wawe ushobosha ugaruka iwanje nakora kwambye ngo bimeze gute reka Asore. Ndayo. Ubwo suje wiyambarishurwa maguti yango ngira ngo wakije. Shaho ya sheri wanje. Oya. Ntikuzanye rero utaha. Nta kintu kinzanya ngaje. Naje kwa ko gushira amahoro. Fata mwene wanyu mujyana. Shaho nawe ni mwene wanyu kuko ite byo byose magashanga hahibwe sinamuhamagaye musanzwe mukomekana. Ahubwo wimufate mugendana. Ubushize yaraje. Eh yaranaje. Arakubura. Niko waraje? Ntaza. Naje kuhiga n'indi ndundi. Ndabona. Ugwa kwa cerere. Ari wabimenye ko afunze wanga kujya kumugira uza kubintu. Gereza nagiye mu ni yaso wanyu ni yawe ni umugabo wawe ko n'umucinja gereza ngo muri gereza ngo uzabambaye zombi urasetsa kandi avuye mu kazamungani ari umuzanya ashe ngira mu bintu byoroshye ngira ku muryango none se reka nkubwi no ndagira nkajya kandi umucumbikira nagende umucumbikira sinki umucumbikira reka rero nkubwi musanze mu nzu cyangwa natwe nazi nazaje mu muryango wacu azasaba Mu cyumweru bibiri amaze azanye imyenda bishyashya. Icya mbere sinaburaraga.
Ngo nagahava nimba wa mugani yacuje ahomba ntumbaze we yes we so katugire tupano ibaye murabibonye nta kindi twarenzaho.